ibintu byo mu cyaro nta biba byoroshye kubibona ni saa tatu za mu gitondo twinjiye mu rugo rwa Ndarikenze Dominico na Dusengimana Anwarita ni mu murenge wa Gashaki akagari Kambwe mu mudugudu wararo mu bana babiri uyu muryango wabyaye umukuru afite ubumuga bw'ingingo butuma atabasha guhaguruka ngo agende uyu mwana w'umukobwa umaze kugira imyaka itandatu y'amavuko ababyeyi be bahamirije flashe ko mbere y'uko icyorezo cya COVID-19 kigera mu Rwanda bari baramutangije ishuri ry'incuke ari naho yagiye amenyera kuvuga amagambo atandukanye ubushobozi bwabaye buke bahitamo kuba bamukuye mu ishuri gusa ngo babonye ubushobozi uyu mwana bamusubiza mu ishuri ku ishuri nyine ni ikibazo kuko kumujana mu bandi bana nuramurera biba bigoye nyine kandi bitega kumwicaza mu gatebe uramwitaho uri hafi ye biba bigoranye ko rero simbizi keretse wenda habonetse ubundi bufasha bw'iryo shuri rindi bakaba ari umuntu ubishinzwe nabizi neza akamwitaho nibyo byashuka wenda mukadusabira ubwo bufasha murifuza ko bamufasha kiga akanavuzwa neza naho hasi yirirwa nyine ubona hasi ari gukumbagara ari kuvunagurika kubera ibintu byadusizeho ariko nuwabona aho hantu heza yaje aragirirwa aryamye nabyo byadufasha ahubwo byanatworohera ku ishuri ho byashuka badufashije bamujana rwose ku ishuri nta kibazo ngo si uyu muryango gusa ufite umwana ufite ubumuga utiga kubwo kubura ubushobozi ngo kuko hari n'indi miryango ifite abana birirwa mu ngo abandi bakajya kuzerera hirya no hino hatandukanye ibintu abaturanyi b'iyi miryango bavuga ko ubuyobozi bwagakwiye kugira icyo bukora kugira ngo abana nabo babashe kujya mu ishuri yavutse afite mbesa mugaye ariko kubera ko inahari mu cyaro nta uvugizi buhagera se n'abayobozi bo mu kagari yo babibona ubona nta handi babirenza ugasanga rero wenda babonye umuntu wabavugira cyangwa se akageza ubuvugizi hejuru twabishima kuri ya mwana hari benshi tubona bafite ubumuga nabo ariko bateye intambwe nababonye rero uburyo yagenda akagera aho yakwiga akazamuka byadushimisha twese uvuga ngo hari igihe umwana agira ubumuga ugasanga byaheze muri mu rugo abayobozi rero uhereye mu mudugudu nibakorera raporo babishikiriza ababishinzwe bamurwane ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka karere avuga ko ababyeyi bafite iki kibazo bagakwiye kugana ubuyobozi bityo bagafashwa aba bana bakajya ku ishuri twabakora no gusaba ababyeyi babo bakegera ubuyobozi kuko niba ari ikibazo cy'amikoro ntabwo bakwiye kuvutswa uburenganzira bwo kutega rwose egera ubuyobozi bwabo bw'akagari bwabo bw'umurenge gusa nubwo uyu muyobozi avuga ibi hari bamwe mu babyeyi bavuga ko bagerageje kugana ubuyobozi bwabo bw'umudugudu ndetse n'ubw'akagari yewe n'ubw'umurenge ariko ngo ntibugire igisubizo kirambye babaha kuri iki kibazo muri rusange ku bijyanye no kurenga inzitizi z'ubumuga UNICEF ifasha abana bafite ubumuga mu bice bitandukanye by'igihugu binyuze mu burezi budaheza ndetse no gufatanya na Leta y'u Rwanda mu kubona inyigisho z'abafite ubumuga ndetse no gushyira ibikenewe mu nyubako z'amashuri byorohereza abana baba bafite ubumuga Umuhoza Honoré Flash TV mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.